Nuko si nyine nsobanurira, nuko sinzi uburyo azikinze, bigenda gute? Papa yahise ashyiramo imbaraga, ankoresha imibonano mpuzabitsina, none ndimo ndumva byangarutse. Ariko mwene Simpunga, nahura n'akaga. Ubu uratwite rero? Ndatwite, ko n'ibimenyetso ndi kubyumva. Co murye rero, murye. Ayika data we, umpesheje urw'amenyo muri bagenzi banje. Ni kuri ribu ko duhuye n'ikibazo. Ni umuhungu uramenye utavaho, ni umuhungu niba ari umugabo yadutikuriye abana, umudugudu arawurangije. Mudutabare rwose, ni mu kagari ka Ntuza, umudugudu gwa Ntuza. Iyi umuntu ubagamo hano yatumariye abantu umudugudu rwose, yaragubambuye, yaragurangije. Ariko cabeha kibaho igihano c'urupfu, iki kintu cyari gikwiye kwicwa rwose. Yazizi. Rahira, wabaye iki? Kutari usanzwe uciraguraga, wabaye iki? Papa, ndumva neza ibintu biri kuntukira hano. Ngo rahira, rahira. Papa, musabye imbabazi, ngewe nahuye n'ikibazo nayo natinye kubikubwira, nzi kuri uri bumerere nabi. Ikibazo bwoko ki? Nari mvuye ku rusengero, Ye. ari nimugoroba, mpura n'umuhungu. Umuki? Nahuye n'umuhungu papa, nari mvuye gusenga, noneho arambwira ngo nimurindire tumanukana. Tugeze ku muhanda nenda kugera mu rugo, arambwira ati nimujye kumusura mu rugo muherekeze. Ngo uje kumusura? Naragiye. Hanyuma? Njyewe naragenda musura bisanzwe, nta n'ibindi nari ndi gutekereza. Ngeze mu nzu ahita akinga imiryango yose, arayikinga, ashyiraho imbaraga. None nari naratinye no kubivuga, mvuga turaza kumerera nabi. Nuko si nyine nsobanurira, nuko sinzi uburyo azikinze, bigenda gute? Papa yahise ashyiramo imbaraga, ankoresha imibonano mpuzabitsina, none ndimo ndumva byangarutse. Ariko mwene Simpunga, nahura n'akaga. Ubu uratwite rero? Ndatwite, ko n'ibimenyetso ndi kubyumva. Umukobwa wa Geregwari. Papa, mbabarire. Wo karindagira we, bakuru bawe, ndeba ubushitsi nabakoreshereza, ubu ni wowe ujya kunsuzuguza koko? Bucura. Mbabarira, ngewe nari natinye kubivuga, nzi kuri bunanyirukane nkabura aho njya kuba. Nkusabye imbabazi nanjye nabishyizemo ubushake. Hora undebere rero. Wagiyeyo ryari? Nagiyeyo mu kwa mbere uko Ego mana wameze, ariko muzi guhisha. Ku itariki ya mbere ukwezi kwa. Ubu na nyoko ntabyazi? Papa, mama natinye kubimubwira, nzi ko ari bumerere nabi. Ni weho wa mbere mbibwiye, sinzi ikintu turi bukore. Ubwo co murye rero, murye. Ayika data we, umpesheje urw'amenyo muri bagenzi banje. Papa, mbabarira, mbabarira, nkusabye None ko imbabazi. utamubwiye ngo ugende mubane? Numvaga ko nta kibazo ndi bugire, kandi nta gushaka mfite vuba muri njye, ndumva bitari byanzaho. Dore ikirima rima. Papa, Ngo atuye mbabarira. he? Atuye hariya muri Pibigo. Oya, ntabwo nakubana mw'uru rugo. Have wamacinyawe, bikugwa mu kubuzo uze nkujana. Ariko rero namwe reka baje barabahombanya, nta mugayo, muri nk'ibihwerahwere. Ubwo se yakwinjije mu nzu si nta bandi bana wasanzemo? Nasanze yibana, nta bandi bantu nasanze mu nzu, kandi nagiye nizeye ko turi bugane, ntabwo nari nzi ko ari bugane. Amaguru uragamanika. Nese ko yanshyizeho imbaraga, njye ntabwo Nakubwiye, nabishakaga. kanze Nta nkugeze. bushake, ntabwo nabishaka. Wagihambara nkujane agutunge. Fabra, uri hano? Kandi hano wahageze, ko mba naguhamagaye, nkirirwa nguhamagara umunsi wose? Wambuze. Siko naguhamagaye nkibyuka, nkahamagara, nkafata phone nkahamagara. Ese ko utongeye? Njye phone yanjye uzi ko nanayimennye kubera nari na man njye shabi man. Uzi ko nawe nyuma nkabona ntiwampamagaye. Kandi nta mayinite mfite, ubu niyo mpamvu utagiye haza hano. Uraje rero. Nje si iki konje mubwire nigendere. Urumva hano izuba ryanyakiye, uri kubibona se na Ariko usika yongeye ugomba gutekera abana bavuye ku ishuri. Oya, nicyo ngushakira nkikubwirire mu nzu, ariko nanjye mba niriwe ahanga ntubibone se? Ubu nayaga gutya nkakomeza nkanayaga naho. Birunguka, birunguka. Bitunguka, biranunguka ahubwo cyane, kubera yuko uri bwishime. Ntabwo biri butinde. Urame n'udukweta, ariko umenya. Urabona inkweto ese wakora iki? Umva, ntabwo ninde ubimenye. Ni aha ngaha se? Iyo nyangabirama none iri hehe? Komera ye madamu. Komera neza. Amakuru gawe? Neza. Aba hano bari yose? Nakomanze amaboko yahiye, ntabwo bari gukina. Cyangwa ntabari? Eko ndi kubona gikinguye se. Yemwe aba hano mbese yarakubwiye ngo ni hano atuye? Vayo hano. Ni umufasha wese? Oya, yambwiye ko ari umusore. Uwo muntu ubaga hano ari hehe we? Ndetse ni njyewe. Hmm? Ni njyewe. Nakubwiye ngo wanyobeje. Papa, ni hano. Mbwiza ukuri. Ni hano hari umuhungu Cyangwa uja witwa Bright. guhubanuzamo. Hari umuhungu witwa Bright, niwe twahuye. Biri hiti. Ndashaka umuhungu witwa Bright. We nimba ari muntu wamutuzaniye. Ese mwese mushaka Bright? Mwana ararwaye, nabuze mituweli, ubu ngubu turi kwa muganga, ariko mama. Akurihiraga mituweli se? We ya twarabanaga n'umugabo wanjye. Mwarabanaga, nuko mwaratandukanye? Twaratandukanye. Hari umugore se n'umugabo bajya batandukana? Uri mushiki we? Baratwana bagasubirana. Ndamushaka, ndamukeneye. Umwana ni uwe? Ni uwiwe rwose. Yambwiye ko ari umusore, ntabwo nari nzi ko afite umugore, ariko uwamenye ari muri iyi nzu. Ahubwo niba ari mu Bwira uwo nzu, musaza mubwire wawe asohoke. aze hano. Mubwire asohoke. Mubwire. Namwe se nawe mushaka? Turamukeneye, niba arimo mubwira asohoke. Mwese mumushakira iki? No, eh? Niwe mumushakira iki? Ya ntikwiriye umwana, uri kubona se adatwite? Aga ni amashu yikoreye se. Mubwira se. Erega mu rukudukereza. Mubwire nasohoke, turamushaka. Ngo? Turava aha tumubonye. Yitwa Bright, kandi yanzanye aha naje no kumusura. Turava aha mubonye rwose. Ntawe uhari pe. Turava aha tumubonye. Ntabwo turi buve hano. Umwana arenda Kaga telefoni kumvana wakaza. ngo mfite umugabo rwose, umugabo Mbese ubu amara iki? kiba rero mpise mpamagara kuri ribu ikazana bindi gare bakamujana. Ariko ko numva mwakamejeje, murashaka Mubwira Sha! kuwa ntabwo ari we, mubwira se. Ni wowe. Nasohoke. Murashaka iki? Vayo hano, vayo, sohoka, vayo, vayo. Murashaka iki se? Vayo hano. Sohoka. Muze mumbwirire. Sohoka, umwana yararembye, uri aha ngaha wumva nta soni ufite. Nese uyu mwana Nu ubu ntabwo ubireba. Ego. Nasohoke nagire vuba. Fotokopi. Ninde wabyihanganira? Dore n'urutwe ni Nta wabyihanganira. Ese njyewe rwose ni njye nabateye inda njyewe? Ninde yakubwiye ngo unterere umwana inda? Muze rwose, reka nkubwire, njye ntabwo aba bantu mbazi. Nta telefoni wazanye? Ndayifite. Neza hano. Ndamenya ukuntu. Sobanura. Nta soni, nta soni Bite ufite byawe? koko. Uragiye twisha mu nzu, nta n'isoni. Sobanura bino bintu. Uyu mwana ntabwo ari Urabona uwawe. umwana Mufite ikihe umwana kibazo ko atararebye koko? Nta mituweli afite, yararangiye, ndi mu bitaro, we ntabwo ubyitayeho. Maze rero urifata nk'ikiwerewere usigara. Nakubwiye ngo mujane, injire mu nzu. Mujyana hehe? Jya mu Njyewe nzu. Ninje kukureba urebe n'ibibazo waneye. Njyewe reka muramba. Jya mu nzu. Niwe wamuteye. Murambabarire. Nange urahakana ko uyu mwana atari uwawe? Murambabarire. Uramuhakana. N'uyu mwana si uramuzi. Uramuhakana. Umwana njye Oya, uyu mwana nawe uramuhakana. Oya. Njyewe Ntiyinjire muri iyo nzu. Umunsi umwe twahuye niwo watuma dukora ibintu N'uyu bikavamo mwana si abana. urimo. Njye ndavuze ngo ja mu nzu agutunge. Mwahuye umunsi umwe. Uramenye ntunkurikire. Ntabwo bishoboka bitese, nta muntu wigeze umenyera nk'ubwo bwe nashingiye abana benshi. Nta muntu wigeze unkorera ku mwana. None bucura bwanjye nguramutikuye. Ndamugusigira. Ndamugusigira uyu mugore wawe azamurere. Murabana ntimurabana. Imwe namutikuye. Mbese iyo nshuro imwe wamutikuye ntabwo ari inshuro. Kurya itavamo umwana. Yewe bakoragamo tworoshye ibintu. Andikamo ukuntu ibintu byagiye. Nimero ya ribu. Itonde abanyamagambo. Ni. Halo. Ni kuri ribu. Ko duhuye n'ikibazo. Ni umuhungu niba ari umugabo yadutikuriye abantu umudugudu aragurangije. Mudutabare rwose. Ni mu kagari ka Ntuza, umudugudu gwa Ntuza. Itonde turacungana. Muze ngiye umva ngiye bijana. Usigaye urwana nabo ngiye ntago nabivuga. Asubura uragiye se. Nawe se ni umugore wawe. Uragiye se. Ariko mana we. Ubwo uriya nawe buramajije kumurangiriza. Muze ngiye umva ngiye muze. Weho guma kurwo rugi. Muze. Bibungwiraje. Umva muze ukuntu byagenze sibyo. Ngewe nyumva nkubwira. Ukareba nta nisoni. Uyu mukobwa yego. Ku gipangu. Nta soni. Nabasi. Urajya hehe ariko? Injira. Urajya he? Nawe aragiye. Ureke. Inyuma nangezeyo nta muryango gubagayo. Iriwe neza. Mukomeresha. Yego. Yega fani. Gose muturwaneho. Umuntu ubagamo hano yatumariye abantu umudugudu rwose, yaragubambuye yaragurangiye. Baza uwo. Hari n'ikindi gisohotse kigiye, ariko nabyo ni nk'ibishosho. Harimo indani cyangwa nawe uhari? Turamubwiye tuti turakujana, ahita yicoka mu nzu. Haro? Ni ribu? Kingura. Mu nzu si ni ikuzimu agiye. Twagiye. Bakujana genda. Twagiye. Nawe ndakwemera. Nkumariye genda. Muze. Ubwo si wasigaramo. Ninjye ugomba kuyisigaramo. Oya katumanza tubikurikirane muze tuje kuri ribu. Ariko mu cyabe hakibaho igihano cy'urupfu. Iki kintu cyari gikwiye kwicwa rwose.